wanyisangirije kandi ntacyarutinjo nibyo gasongero kurwo warufitiye nimurukundo rwawe Mana wanyisangirije wanyisangirije kandi ntacyarutinjo nibyo gasongero kuko warufitiye Data wa nkunzururu utamagambo avugwa rusobanurwa n'ibisingizo byiza bishobora guhimba inyandiko nziza nizaro Shalom, shalom. Ndagusuje uherereye hose mu izina ry'umwami wacu Yesu, ubuntu n'amahoro bye bibane nawe none n'iteka ryose. Ndagusengeye ngo habeho kumurikirwa uyu munsi wa none kandi ugendere muri urugo rumuri rukumurikiye intambwe z'ibirenge byawe zidasitara ahubwo zishyirwe zikandagiraho zikwiye gukandagira. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi dufite ubundi buntu bwo kugira ngo tumurikirwe biciye mu butumwa bwiza twiga kandi dukanguke rwose kubwo kumenya ibi. Mu gitabo cy'Abaroma ishe cya 8 umurongo wa 6 aravuga ngo umutima wa kamere Ndakaduhere ku murongo wa 5 abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka Umwanditsi atubwira abantu b'ubwoko bubiri harimo abakurikiza ibya kamere y'umubiri aravuga ngo bita ku by'umubiri naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka ibyo bintu bivuze iki Aha hashobora kudufasha neza neza gutandukanya iby'umwuka ndetse n'iby'umubiri. Hari ikibazo gikomeye cyane cyo kwitiranya iby'umwuka n'iby'umubiri. Mu byukuri iby'umwuka ni ibiki, iby'umubiri ni ibihe. Hari gihe abantu mu mirebere migufi cyane badasobanukirwa icyo iby'umwuka bivuze, no kwita ku by'umwuka se bivuze guhora mu rusengero cyangwa kudahorayo, ese bivuze soma Bibiliya amanywa n'ijoro cyangwa se kutayisoma, ese bivuze gusenga cyane cyangwa se kudasenga, ese kwita ku by'umwuka muri makeya ni ibiki? Ibi ni ibintu dukeneye twese gusobanukirwa. Abafite harimo abantu babira abita ku by'umwuka n'abita ku by'umubiri. Urumva umwanditsi waratubwiye ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri naho abakurikiza iby'umwuka bahita ku by'umwuka. Hari n'igihe abantu batekereza ko iby'umwuka ari ibintu bidasobanutse bitagaragara. Alright. Mu byukuri ijambo Paulo yakoresheje hano ry'ikigiriki risobanura abantu bita kwita ku by'umwuka cyangwa iby'umubiri ariko iryo jambo kwita ni froneo iryo jambo froneo ariko kwita gushyira umutima gutinda ku kwitegereza kuba ahantu ibyo bintu bisobanura froneo froneo rero ni iki ni ijambo rikoreshwa rishaka kwerekana imitekerereze ya muntu igice cy'intekerezo z'umuntu ndetse n'amarangamutima ye cyangwa ibyiyumviro bye feelings mu yandi magambo ni aho ibitekerezo n'amaranga y'umutima y'umuntu biherereye ni naho ubushake bwe cyangwa intego intego afite inyuma muri make mwimbere we intego afite ni iyi hari igihe abantu baba bafite
intentions imbere muri bo bafite impamvu n'intego runaka utabona ndetse n'ubushake bwe n'ubuhe burerekezaye. Mu yandi magambo turi kureba froneo nk'ijambo ryita risobanura kwita ku ari ryo rivuye kuri ukiriri ijambo rivuga bakurikiza bya kamera y'umubiri bita ku by'umubiri n'abakurikiza by'umwuka bakita ku by'umwuka. So muri macyari ari kuvuga ibintu bitatu, ari kuvuga icya mbere intekerezo, ari kuvuga amarangamutima, ari kuvuga n'ubushake bwawe nyine gufite nyine y'inyuma mu mutima wawe abandi batazi. Ni uko wumva ibintu opinions izo ntekerezo, ni uburyo suzuma ugasesenguramo ubuzima, kandi muri makeya ni ibigize ubugingo bwawe naho ubugingo bwawe buherereye. Soul ntabwo ndi kuvuga ubugingo nk'ubuzima, ndi kuvuga ubugingo nka soul ame, ubu ni ukuvuga icyo gice cy'imbere muri twe kigize kigizwe n'ibyo bitekerezo, ayo marangamutima n'ubwo bushake yanga aho dufatira imyanzuro, aho tugambirira. So nibyo iki rero nicyo yarari mavuga, ni ibitwemeza mu mitima yacu uwita ku by'umwuka, nibyo wemezwa nabyo mu mutima wawe, ni bya bindi bikwemeza ukavuga uti ahange ni hundi, ni ayo maranga mutima ya wakuzuye aho ubogamiye, naho nyine ubogamiye nibyo bikutera umwete gukora ibyo ukora. Ibyo nibyo binategeka imbibereho n'ubuzima bw'umuntu. So ni inyifato y'imbere muri wowe mu yandi magambo, kuko uri icyo utekereza uhinduka, kamvuge gutyo icyo utekereza ikikuzuye nicyo bisoza uba ugendeyemo cyangwa ukoreramo. So Paulo rero ari kutwereka ibikorerwa mu bitekerezo ariko bigenga imirebere yawe, kandi bikarema isi ugomba gusorezamo. Atwereka isi ya mbere igengwa n'umwuka n'iby'umwuka, n'indi igengwa n'iby'umubiri. Noneho iby'umubiri ni bya bindi by'umuntu bya muntu nyine bisanzwe birawe bisanzwe, nibyo kwisi bisanzwe bisoza biganishije abantu mu rupfu, ndetse nuko nguko nyine bo baba babibona. Naho iby'umwuka ni ibituruka ku mwuka w'Imana we ubwe, hahandi ahumekera intekerezo zawe cyangwa intekerezo zacu ku bintu byose by'ubumana bigasoreza mu bugingo n'amahoro. Ni ukuvuga umuntu wese ubogamiye ku by'umubiri ababona urupfu, ni naho abagana ababona ibyago ndetse ababona bugufi. Umuntu ubogamiye ku by'umwuka we abahumekeweho n'umwuka w'Imana mu ntekerezo ze, iby'ubumana bikagira igisobanuro muri we, akumva bifite ijyana, akumva bifite test, akumva bifite uburyohe, ndetse akuzura amahoro ndetse n'ubugingo cyangwa se ubuzima. Igisobanuro rero cy'ibyo kwita ku by'umwuka cyangwa kwita ku by'umubiri ni iryo jambo froneo, bivuga aho ibitekerezo amarangamutima yawe n'imigambi yawe cyangwa ibyemezo ufata bibogamiye. Aho bibogamiye aho bihe biri niho haremisi igikorwa hugenderamo. Nicyo gituma tubwiye ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, n'abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Muribuka ko umwuka wera, umwuka w'Imana, wa mwuka ari muri Kristo Yesu atubatura ku itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Umuntu ukurikiza ibya kamere y'umubiri we agendera
munsi y'itegeko ry'icyaha n'urupfu. Naho umuntu ukurikiza iby'umwuka agendera munsi y'itegeko ry'umwuka w'ubugingo n'ubugingo ndetse n'amahoro. Urumva n'isebyiri zitandukanye burya hano tugendera. Abantu batuye mwisebyiri zitandukanye, arutuye mwisi aho igengwa n'itegeko ry'icyaha urupfu, mujye abandi bari kugendera munsi y'itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Imana ishimwe ku itegeko ry'umwuka w'ubugingo rihari. So ikintu iki iby'umwo umwuka bundi n'umubiri n'isi ebyiri zitandukanye, n'ubutware bubiri butandukanye, na amabwiriza n'imikorere yaho hantu ifite ukuntu itandukanye, ndetse n'imbaraga zihagenga ziratandukanye. Mwibuke umwari munsi y'ubutware bw'icyaha n'urupfu, ndari mu butware bw'umwuka. So ntushobora kandi kuba muri izo si ebyiri icyarimwe, ubera ubahamwe ukaba utari ahandi. Ni muri urwo rwego rero nicyo gituma aduhamagarira kwita ku by'umwuka, kuko n'isi ukwayo n'uwita ku by'umubiri n'isi ukwayo, kandi byo bikaba bihumekerwa mu ntekerezo zacu. Niho bihera the perception nyirebere dufite ishingiye kukumurikirwa n'umwuka wera, maze tukabona bya bintu neza mu buryo budashidikanywaho by'ubumana, bikanaryoha bikagira injyana bikagira tese. Ibi ntabwo ari ibyo witeramo, ibi ntabwo ari morale cyangwa se ibihimbano. Iyi ni isi y'ukuri, gukurikiza iby'umwuka, nanone n'ibiri mu bubasha bwa muntu nkawe, mu byumve ku mwuka ari we ubihumekera muri twe. Hanyuma ukurikiza ibya kamere y'umubiri wonyine ni ibisanzwe, ibyo byo ni ibisanzwe, nta guhumekerwaho n'umwuka. So Paulo yakoresha ijambo urugero umubiri gukoresha kugira ngo asobanure ibintu bisanzwe bya muntu biraho bigaragara, byikoresha bitagira ikibigenga, mbega uwo muntu bisa nkaho aba mwisi nawo umugenga nawo mu isi arimo wayita nanone y'umwijima. Ndetse aho hantu mategeko akaba atahamukura keretse rya tegeko ry'umwuka w'ubugingo ryari muri Kristo Yesu. So nicyo gituma uri muri iyo si nta kindi cyamukurayo uretse itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Urumva yakuweho n'itegeko ry'umwuka, akuweyo n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo, abashishwa rwose kubona isi nshya kandi akayona mu ntekerezo ze. Niho bihera. Iyo abibona mu ntekerezo ze bimwuzuye kubw'umwuka wera, ashobora kugendera muri iyo si kuko ari kuyibona. Naho uri munsi y'ubutware bwa kamere, we ntacyo yibonera. Kandi ibi ntabwo bivuze ujya gusenga cyangwa utajya gusenga, ni kubwira ngo ni igikorwa cy'ubumana kidukorerwa. Ushobora gusanga ntacyo bikubwiye cyangwa atari ko si atari yo subamo, kandi usenga uvuga gusenga nyine iminsi yose. Ibyo niyo mpamvu ndi kubwira ngo ibyo ntabwo ntawe bikanze, ahubwo iyi mikorere, iyi experience, iki gikorwa kigomba kukubaho. Kubera ko iby'umwuka ni iby'ukuri nk'uko iby'umubiri nabyo ari iby'ukuri, ni iby'ukuri muri ibyo muri iyo si y'umubiri, nanone ni iby'umwuka, ni iby'ukuri mu isi y'umwuka. Kandi birakunda, biranashoboka nonaha, ntabwo ari ibintu byo tuzabamo ushyiramo imbaraga, ntabwo ari imbaraga zawe. Wibuke turi kuvuga imbaraga z'umwuka n'iby'umubiri bisanzwe. Saba kurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, nicyo gihamya, nicyo kimenyetso. Naba kurikiza iby'umwuka ukaba kita ku by'umwuka, uburyohe bw'iby'umwuka ni umwuka ubikuryoheje, ubikumvisha. Nibiryo uburyohe bw'iby'umubiri
nibyo mwisi yindi itandukanye n'isi y'umwuka biravuga ngo yadukuye mwisi mu bwami bw'umwijima idutwara mu bwami bw'umwana wayo ikunda cyane. You see, iyo wumvishije bya Yesu Kristo ukabihishurirwa, icyo nicyo kikubaho. Uburyohe burahinduka, testi irahinduka, ibikuryohera n'ibyo ukunda n'ibigukurura birahinduka. Mu gihe ugumye hariya, ibimukurura n'ibimuryohera ni ibindi bindi bishingiye muri wa muntu wa kera ari wa Adamu. Ngira ngo urumva itandukanizo. Shalom, shalom. Ndakwibutsa gukora subscribe ndetse no gukwirakwiza inkuru nziza. Ushobora gukora comment, gushyira comment zawe, icyo wungutse, icyo ubona, icyo ushaka kutwandikira tuzakibona. Uri umugisha iteka ryose. Shalom, shalom. Sanji, Candina, Sanji, Candina, Sanji, Candina, Sanji, Candina,